abaryama banshakiye hose barambura. Mpagaze aho bari bateraniye meze nk'igiti, n'umwana wari uri kunyobora yarandekuye, nawe agenda yiruka ajya gufatanya n'abandi kunshakisha. Nibazaga aho ndahungira nkahabura, nicara ntegereza igeno ry'Imana. Nyuma yo kwahagira cyane banshakisha bambuze, bagarutse aho bateranira basakuza, nkumva nababwira ngo ndi hano, ariko ntekereza ko ibisekuru biri mu ruhande rwanjye. Abaryama batangiye gushinja Kanyandekwe ndetse na mama kubabeshya, bamwe batangira kumusabira gucibwa umutwe akaba ari usimbura igitambo bari bagiye gutamba. Abasore b'ibizigira bateruye mama ajyanwa imbere, bemeza ko agomba gucibwa umutwe kubera ko yakinishije ibisekuru. Amajwi nk'ayo yarwaniraga mu matwi yanjye, agahinda kakanyuzura umutima. Ntabitekerejeho nateye intambwe negera imbere. Mama mbonye asakuriza hejuru ati, dore nguwo wa muvumo, dore nguwo wa muvumo, Imana irawuzanye. Kanyandekwe yahise ategeka abasore kuza kumfata bakanyegeza imbere. Babikoze nk'umurabyo, amajwi y'abantu asakuriza hejuru bavuga bati, tumutambe, tumutambe, Imana yongere idusekere, imvura yongere igwe. Nta muntu n'umwe nari mfite wo kurenganya, kuko kwizera kwabo nuko kwari kungana. Imigozi bari baziritse mama barayiciye, abari njye bayizirika. Mama yazanye umujinya mwinshi atangira kunkubita inshyi z'amatama, ari nako ntuka cyane agira ati, wakivume we, wari uzi ko Imana irakwemerera kunyicisha. Ubundi nabibonye umunsi uvuka so akitaba Imana, namenye ko wavukiye kutumara, none Imana ikinze akaboko. Abaryama nabo basakurizaga cyane bati, nimugire vuba, nimugire vuba. Mama yanciye mu maso amvumira kugahera, arangije aragenda. Kanyandekwe yahagaze imbere y'imbaga y'abaturage, afata ijambo ryo gutangiza imihango yo kurwisha imvura ku butaka bw'abaryama. Akomeza avuga ati, ndashimira umubyeyi witanze nubwo bitoroshye, akagaragaza umuvumo watugwiriye, duhuza ibiganza byacu, twinginge ibisekuru byakira icyifuzo cyacu, nuko imvura igwe kuri ubu butaka. Yamaze kuvuga gutyo, numva amajwi y'ibyuma biri gukoranaho. Umutima wanjye menya ko birangiye, amaraso yanjye aricyo gitambo cy'amapfa yateye mu baryama. Abari aho bose baratuje, amajwi aracwekera, ibyuma barabityaza. Nibwo nabonye umutabazi wanjye, nagiye kumva numva amayogi yambawe n'ibirenge bidafite imirindi biri kuza bisatira aho turi. Nuko numva ijwi ry'umusaza rivugira riti, nimusigeho, nimusigeho, mwikwikora mu nda mwabaryama mwe. Abaryama bari bashaka imvura kurusha ibindi. Uwari kubitambika ntiyari kubaho, inzara y'ejo hazaza yabateraga ubwoba bwinshi cyane. Abaryama barasakuje bamwe bati, ntibikwiye ko twakwica umuryama mwene wacu. Abandi bati, ariko ni ikivume si uwacu. Impaka ziba impaka. Numva uko abantu bari gukinira ku buzima bwanjye babufataho imyanzuro nta n'umwe mbajije. Umusaza yarababwiye ati, niba ari amaraso mushaka kumena, ntimubyitiranye no kumuca umutwe. Ni mu mutera icumu mu rubavu ava amaraso, ubundi muyamene kuri ubu butaka, ariko ntimwikore mu nda. Kanyandekwe yumvaga abantu yemeranya n'uwo musaza, gusa rubanda rurabyanga. Umugabo umwe aravuga ati, kibi aba ari ikibi, kigomba kurimburwa kikava ku butaka bwacu burundu. Kanyandekwe byaramushobeye, nuko umusaza arongera afata ijambo ati, ngaho nimumena amaraso ye, nuko mujye kumujugunya kure, wenda azaribwe n'ibisimba by'ishyamba, ariko mutanduje ibiganza byanyu n'amaraso ya mwene wanyu. Icyo nacyo cyabaye ikindi gitekerezo, impaka zirongera ziba impaka.
nta jambo nari mfite ryo kuvuga usibye gusaba ibisekuru nkomeje ngo bimbe hafi muri urwo rugendo. Umutima wanjye warateraga sinyumve, nagize ubwoba bugeraho burashira, nemera kwakira ikiraba cyose. Impaka zabaye impaka, kanyandekwe yaduka n'igitekerezo cyo guca impaka, nuko araterura ati ntabwo turamwica ahubwo mugiye guhitamo kumutera icumu tukamena amaraso ye kuri ubu butaka, tukajya kumujugunya mu ishyamba cyangwa akaguma kuri ubu butaka. Umutima wanjye wariruhukije kuko gupfa byari bivuye mu gihano cyanjye. Natangiye kumva imirindi imwe ijya iburyo indi ijya ibumoso, nuko imyanzuro y'amatora yabizi ivuga ko bagomba kumena amaraso yanjye ubundi bakajya kunjugunya mu ishyamba. Nta n'umwe wari umfitiye imbabazi, amapfa yari yugarije agace, yari yarabatwaye umutima w'impuhwe. Mu gihe nyiri gutekereza uko abantu bandi imbere bari kumpindura igisubizo cy'ibibazo ntagize mu ruhare, nagiye kumva numva icumu bari inteye mu rubavu. Ndataka ariko ntawe natakiye kuko ntawe ari kunyumva. Uko amaraso yamvaga mu rubavu ajya mu gacuma, abaryama barimo bakoma amashyi bavugira mu ijwi riranguruye basaba ibisekuru kwakira igitambo bari gutanga. Agacuma kagiye kuzura amaraso nanjye ndi gucika intege, umutima uri gutera unaniwe, nuko ngo agacuho. Abaryama bakomeza imihango yabo, amaraso yanjye bayanyanyagiza ku butaka ari nako batongera amaraso yanjye ngo akwirakwire hose. Izuba ryari riri kubisa ukwezi, inyoni ziri guceceka ngo injereri zitangire kuririmbira bagenzi b'ijoro. Abasore b'abaryama nabo bari banyikoreye banjyanye mu ishyamba, bari bazingazinze mu kirago nk'aho ndi umurambo bagiye guhamba. Imitontomo y'intare, urusaku rw'inyoni nyinshi zitandukanye, ibihunyira n'ibindi bisimba by'inkazi nibyo byankanguye mu ijoro ry'icuraburindi. Nari ndi rwagati mu ishyamba imbeho ari yose, amaso yanjye nta kintu yari kumfasha ndiyandayanda. Nikura mu kirago ndangije ndahagarara, nibwo bwa mbere nari ngeze mu ishyamba rya Butariro. Ishyamba bavugagaho inkuru nyinshi cyane ziteye ubwoba, gusa bavugaga ko ariho data yaguye ubwo we n'abandi bagabo bari bagiye guhiga imbogo yari yarazengereje urusisiro rwacu. Inzara, inyota, ubwoba ndetse n'agahinda byari byuzuye umutima wanjye. Nashatse amerekezo ndayaburanganiriza umutima wanjye nti n'ubundi ndi impumyi ntacyo nakwimarira, reka ntegereze urupfu arirwo ruza kuntwara. Nishyira mu mutuzo dore ko amaraso yari ari kuva ari menshi, nuko ncika intege ndyamaho ngaho. Iwacu mu rusisiro bari bari mu byishimo, ndetse mama baramugororera we na nikuze, bahinduka ibikomangomakazi byo mu baryama. Kanyandekwe yabambitse imikufi nk'ikimenyetso cyo kubashimira. Mbese ibirori byari ibirori, igisubizo cy'ikibazo bari bakibonye. Nuko bose bajya mu mazu yabo bakomeza kwinginga ibisekuru ngo byakire igitambo batambye. Nanjye aho narindi gusenga ngo amaraso yanjye ntapfa ubusa byibura imvura igwe. Munyana yakomeje agira ati, nakanguwe n'amajwi meza y'inyoni numvaga muri icyo gitondo. Igisebe cyanjye cyari kiri kundya cyane ku buryo ikintu nifuzaga ari uwaza akamfasha nkabona imiti byibura nkakira. Mu ntege nkeya nari mfite numvisha umwirongi uvugira kure cyane. Umwirongi wari wuzuye agahinda no kwigunga. Nari nzi ko ari ishyamba ry'inyamaswa, gusa natangiye urugendo rwo kugera kuri uwo muntu uvuze umwirongi. Ibyo gutinya inyamaswa mbishyira ku ruhande, kuko n'ubundi nta n'imwe nari narigeze mbona uretse kuzumva mu nkuru, kuko ntari gutinya icyo ntazi.
Nazengurutse ishyamba bigera aho ndananirwa. Ariko umwironge nkakomeza kuwumvira. Natangiye kugira ngo wenda ndikorota kuko nagategeka ari gatangiye gucika. Nteye intambwe nkeya nisanze munsi y'igiti. Umwironge uri kuvugira hejuru cyane. Narararamye ndangurura ijwi nubwo ijwi ryari riri kuvuga gake cyane. Ndahamagara nti yewe muntu ndi impumyi ndakwinginze mfasha nakomeretse nenda gupfa. Ijwi ryanjye ariko ntago ryageragayo. Ndasakuza cyane nti yewe muntu ndakwinginze mfasha nenda gupfa. Nkumva umwirongi uracyari kuvuga ariko uwo mbwira we ntanyumve. Narasakuje ndananirwa ngera aho gusarara. Umenya nari nitiranije inyoni n'umwirongi. Naguye agacuho negamira igiti ubuzima bumvamo ndi kubwumva ubundi ndasinzira. Nongera gukanguka numva ndi hafi y'umugezi. Urimo amazi make nikoze ku rubavu numva haziritse utwatsi nk'aho bamvuye. Naribwiye nti umenya ndi kurota. Kuko nikozeho numva ndacyambaye. Nari nagize ubwoba ngo ahari bamfashe ku ngufu. Negereye umugezi ubundi ninywera amazi. Numva ubuzima buragarutse ubwo n'ijwi naryo riba riraje. Natangiye guhamagara ngo nshimire uwo mugwaneza. Ndangurura ijwi mvuga nti yewe wantabaye wakoze cyane. Mu gihe nari ndi guhanika ijwi ndi gushimira uwamfashije. Numvise ibirenge biri kuza binyegera. Ndaceceka ngira ubwoba ntangira gukebaguza nti urinde ivuge menye uwuriwe. Intambwe z'uwo muntu zakomeje kunyegera. Nkumva ni umuntu ariko ntavuge. Ubwoba bwambanye bwinshi negera inyuma nkandagira mu mazi. Nyerera kubuye mvuze induru ngiye kugwa numva ndamiwe n'ibiganza binshyira mu gituza cye. Umutwe wanjye wari uri ku mutima w'uwo muntu. Umutima we wateraga wuzuye kwigunga ndetse n'impuhwe nyinshi zari ziri mu mpumeko ye. Yanshyize ku ruhande anyicaza neza ubundi ampereza ku byo kurya. Zari inyama zokeje nari nziheruka kera cyane nkiri muto. Narakabakabye mukora ku mugongo ntiwakoze cyane. Yitsa imitima ntiyagira icyo avuga ndangije ndirira. Twamaze kurya umuhungu nta jambo aravuga. Uretse kwitsa imitima gusa. Numvaga kuri uwo muhungu amatsiko yaranyishe mpindura umutwe ndamubaza nti ese kutavuga nawe ntabwo ushaka kumvugisha? Niba utekereza ko ndi ikivume kuki wantabaye? Nuko amaze kumubwira gutyo ntegereza igisubizo ndaheba. Ahubwo numva curanze umwironge. Yavuzaga umwironge mu ijwi ry'agahinda. Nateze amatwi umwironge we ngera aho agahinda karanyica. Ntangira kurira ari nako nibaza impamvu nta jambo arimo kumbwira. Amanywa yarakabye nyamusore nta jambo aravuga. Uretse kuvuza umwironge gusa. Ntabwo inzara yigeze inyica yarangaburiye pe. Bwa mbere niyumva ko nanjye ndi kumwe n'umuntu. Umusore yanyitayeho ntacyo namuburanye. Uretse ijwi niryo nari mfitiye amatsiko. Naramuganirije biratinda. Gusa ntegereza igisubizo ndakibura. Natangiye kwiheba nibwira ko natoraguwe n'inyamaswa yigirira impuhwe. Natekereje gucika gusa nkibaza aho nakwerekeza. Ngahitamo kwigumira aho wenda. Nararyaga nubwo nabaga ndi kwiganiriza ntacyo byari bintwaye. Abaryama bo bakomeje gutegereza imvura. Ariko nanjye nyitegereje gusa imvura irabura. Umwironge ntiwasibaga mu matwi. Nubwo injyana yawo yari iryoshye amatwi yanjye yarategereje kumva ijwi ry'uwo mutabazi. Wari ukomeje kumvura no kunyitaho. Nanjye sinamuhaye agahenge. Nakomeje kumubaza nti ese witwa nde ko njye nitwa Munyana wowe witwa nde?
yamfashe ikiganza gikoramo ancira amarenga ko atavuga ahubwo ari ikiragi afite ubumuga bwo kutavuga. Uko niko nahuye n'urukundo rw'ubuzima bwanjye, umutima wanjye wari ukonje ndi kwibaza ukuntu ngiye kumara iminsi ntazi n'umuntu utavuga bikanyobera. Tugihagaze aho numvise imirindi y'inyamaswa, ubwoba buranyica amfata akaboko anshyira mu mugongo we, nuko atangira kwiruka nanjye ndi kwibaza ikibaye.